Nasize tumuronda nanga ngira arayemo ngira arayaba hashize nk'iminsi 10 Imana imubwiye ngo abwire abayobozi b'ibigo by'amashuri bose isi yose ngo hake umwanya ukomeye ngo bafate umwanya ukomeye. Zaburi nshya. Ndagusubije wo kurikiza bunshya muri kano kanya amahoro y'Imana nabane nawe. Nitwa Pamphile, kuri kamera ndi kumwe na Yeme. Tugize umugisha kongera kwakira umusiki wacu Sara amakuru. Amakuru y'iminsi twari tumaze nk'ibyumweru nka bibiri ahari tutabonana. Icyo ukora mbonye mu kanya wanyandike kuri WhatsApp. Ni donc na wakoresheje icyo unyandikira? Yakoresheje ibirenge. Nka kwa kundi wandikaga n'ikayi. Gutese. Yego. Uguti. guke Ujya kuri WhatsApp nyine ukanyandikira. Guterera. None se ubwo telefone ntago uyimena? Ukandagira gutese? Ukandagira gute ku buryo utayimena? akamera Akoza akano kamwe. Ukuri screen ni gutya? ego Emempereza telefone Sara abanza nyandikira none ndewe ataza kuba uramu kobwa uri kumusemura akwandikire akweme ntukikundi. Nyandikira ndeba n'ibirenge. Ukoresha amaguru abiri? ngeya ngo Akoresha ino rimwe. Nyandikira turebe. Akwandikire. Ese ubwo ubu hareba cyangwa ukeneye nka rinete nk'ibi byanjye bituma ndeba neza ibintu bindi kure? Nawe ipfira ntuhareba neza? Ntabwo hareba neza cyane rinete. Gusengera disimana kazakora rinete kuko ubwo inyuguti ugiye gukandagiraho reba ndavuga gukandagira ugiye kwandika. Uko ukoze no kuri sente biragiye. Mpereza telefone. Ayiwereje. Ndebe ko iyo message ngezeho. Kamanze ndebe ko message yangezeho da. Umunsi wa mbere utangira kwandikisha kwandika kuri telefone ya touch. Ntabwo umunsi wa mbere wandikisha mano kuri telefone ntabwo wayimenye? Ntabwo yayimenye. God is good niko wanditse. N'ibirenge? n'ibirenge Hasa nange. N'ibirenge. Kanange manze mbigerageze ndebe. N'ibirenge. Nze ngo subize tu. Imana mfashe sinyimene gusa. Ntabwo urabishobora. Hano ntabwo bikandika. Telefone siko. Ayo. Ntabwo mwiki? Andika uko yanditse. Uko wanditse. Akandi kaguru numva kamaze kuragate. God.
ko nahagiye none se akandi kaguru kariya ntabwo kaba kakurya wumva kubera imbaraga nyine kuko kano kagomba gukora kitonze ngo ntayimena Oya. kagasigaye kari konje Ya muko ahanye. ntago oya nuko utabimenyereye. God is good. Aha ndabishoboye. Ngayo fungo. Ngaho ifungure. Nkure mu rufunguzo. Nese wo urukurishamo amaguru. Gotese. Ifungo ngondo. Ngayo fungo hakungo haraho. Ifunge burundu. Ino screen izime. Ifunge burundu ifungure. Ifungo. Aha ntago mareba. Yamaye nayinyizimeje. Oya ibyo ntago ari ibyanjye. Naho nayishoboye kugarukira. Ngaho nawe yatse turebe ibyo mbwiye gukora. Ukuntu uhengeka kara kaguru kandi nyine ni gahita gahinduka nk'ikiganza. Ntago ngiye ibyo nabishobora. No muri telefone ama password kandi ukayikurishamo amano. Yego. Njye n'ubusanzwe intoki birangora nkanswa amano. Hanyuma sa mu rugo bakiriye bate kukubona kuri televiziyo. Nuko. Kare cyane. Arakangara. Bumva ko uvuga ko barishimye cyane bavuga ko ibyo Imana yavuze bitangiye gusohora. Kuki utangiye kuzanamo ngo Imana yavuze bivuze ngo rero akubwiye ko uzajya kuri kamera gute subwo yakubwiye nka ryari ko uzajya kuri kamera kuri kamera nsananki yabimbwiye inshuro nyinshi. ngo abimubwiye nk'umunda. Mama we Imana yabimubwiye akiri mu nda. Mama atarakubyara Imana ajyaga kumubwira ko azakubyara wowe ukajya no kuri televiziyo hose. Uko si ibyo bintu kutumye nashaka koza kuganiriza mama wawe ariko ndumva twahita tubyihutisha akaza ngo yaragufiteho ubuhanuzi bwinshi utaranavuka. Yego. Ariko uziko bya bintu bikomeye ntabwo ari ibintu byo gukina. No ngo Imana na kera kose ari bizi ko Sara uzavuka umeze gutya. Ntabwo kubaho Sara ameze gutya ntabwo ari impanuka ku Mana. Yarabizi ko azavuka gutya ntabwo ari impanuka. Ntabwo wigeze ushaka kujya kubaza Imana impamvu yatumye uvuka umeze gutya. Wigeze ubaza Imana impamvu yatumye uvuka umeze gutya. Mpamvu nshakira umuntu ufite umugambi wayo. Imana iri mu muntu ufite umugambi wayo. Ntabwo wigeze wumva ubabaye urabona hari igihe umuntu agira nk'ikibazo agakomereka akajya kuri senga Imana yibwira ati kuki watumye nkomereka. Wowe ntabwo wigeze ubabara ngo ujye kwibaza ngo nimeze gute. Ntaka guhata nukora yose. Cyeka kuyibwira ko ashaka gufata amaboko. Amaboko bino bintu bikavaho nyine akabasha gufata. Ibyo bintu biziritse amaboko. Mu byifuzo usengera uyu munsi usenga kuvuga uti Imana nange nzafate n'amaboko yanjye. Ufatenera telefone noneho wandikishe. Yego. Imana ishobora byose. Niba yaraguhaye kuvuga uyu munsi Sara ukaba warize uzi kwandika Icyongereza. Uzi kwandikisha amano telefone ya touch ntuyikandagira ngo uyimene. Buriya niyoroheje ngo ntayimena. Ese nawe wumva washyizemo intege nkeya mu maguru kwa ngutayimena. Uko dukoresha amaboko nawe niko akoresha. Nabonye ufite ukuntu urambura akaguru gutya kakihina ukakora telefone hirya. Nubanga amaguru yawe aroroshye cyane nkuko amaboko yanjye yoroshye. Yego. Ese ubu wigeze ukina na rimwe wenda ngutere nk'akabaro? Ntaka kunga umupira w'amaguru. Ngakina bere.
kera yakundaga gukina umupira w'amaguru no gukina biye. none se biye wazikina ute ukoresheje amano? akakanga kan nomba kagaye bikanga aka kantu mureba ko kwabaye kuriya ni ukubera biye yakinye aka. none se ubwo se kande ntabwo kagenda nuko nkayahaye ngo ngakeka nuko ntayihari ngo abikwereke. nko kuno twe dukinisha biye intoki ngapfuta yakinaga agatsinda cyane. ariko ubwo wakinaga uhagaze buri gihe. none se ubwo hasi uba habona neza ko ari kure mu by'ukuri kuko nicyo kibazo nagize cy'amaso niba ariko ngewe nirwara amaso gutya n'ubundi ntareba ibiri kure ntambaye rinete ubu gusoma Cyeka nk'ibintu byo gusoma yatangiye gusoma amaso ahita aruha. gusa ukiga uti iyo ugiye kwiga ubwo ikayi urayizamura ikaza hano hafi ayishyira hasi n'ubundi. none se ubwo ntabwo wigeze ujya kwivuza amaso kuko ndi kwibaza ukuntu usomera ibintu epfiriye nkumva ntibyumvikana. rero bagiyeyo bagura rinete ejo bundi zirameneka. nturahongera kugura izindi? oya ntabwo nabyumvaga. hanyuma wa musaza wawe umwe akundaga kubabazwa no kutagiye kwiga akubonye kuri televiziyo byagenze yambwiye ngo ngange kuba umusitari. yambwiye ngo sibwo utangiye kuba umusitari. hanyuma se we ntabwo ajya ashaka kuza kuri televiziyo ubwo ubu se wangana tubundi ni umusore afite nk'imyaka 20. nari nkimufata nk'akana nyine kiga muri primaire. agiye kurangiza mu wa gatandatu kurangiza 6e secondaire nabwo nuko yasibiye. ati rero Sara wawe umusitari. wowe umunsi wireba kuri televiziyo wigeze urya cya kiganiro twakoze wumva gumeze gute? ugisohoka bitarasohoka agisohoka hariya yumvise yishimye cyane. hanyuma wagitegereje uterera wumva kuvuga uti kizasohoka ryari? wumva gushaka yabango no kwicara imbere ya kamera byonyine biraha niyo kitasohoka. hanyuma ubonye gisohotse rero ariko umuganga akantelefone cyarasohotse umuntu wa mbere ahita amuhamagara aranganga bivuze uko ndi kuvuga kuri telefone aho bakangera aramubaza ngo bitewe ni byiza kuko yari kuvugira kuri telefone babumva atari we gute ubakunga ko ngiye kuvuga neza upfa kumva ko agiye kuvuga neza. uraza kumpamagara ntacyo ubwo nabyo ntabwo uraza kuza kumpamagara numve. hanyuma nawe urashaka telefone urakireba ahanganga kuba kuri YouTube yamutelefone yambwira ngo yamubonye kuri YouTube. uti rero iki ngashaka aho ni byiza araseka aravuga ngo ni byiza aranganga komereza aramubwira ngo komereza nganzusine yumva arishimye. Zaburi nshya dukurikirwa n'abantu benshi barenga 200,000 kandi n'abakristo pe bakunda abantu cyane. rero urukundo rwabo rugaragaza cyane cyane nko guhamagara. we wabyakiriye baraguhamagara ari benshi zongo kugera ongo ahaya kangapanga nehana amakanga papa
kugeza ubu ngubu amaze kumuhamagara ni 153. none se Sara urabandika uramufata muko ngasize ikaye arabandika nuko yasize ikaye. uguhamagaye wese uhita umwandika. donc ubwo ufite liste y'inshuti wungutse kubera Zaburi 153. nshaka gufungura groupe yabo bamwe nganga hangaje umwana ako ashaka gufungura groupe Ya WhatsApp. yabo bonyine bakajya baganira ijambo ry'Imana. Niyo uko nanjye abantu 153 nta nshuti mfite zingana gutyo. uje kuri Zaburi rimwe usigira inshuti 154. nganga hangaje posira ngahasizeho hari n'abandi baziranye atashyizeho. abo mwari musanzwe muziranye baguhamagaye ntabwo wigeze ubashyira kuri urwo rutonde. abo nabagiye bamuhamagara akera yandika akaye hange nk'ahambuka abari hanze. none sa ukiva hano bahise bahagarika amashuri. mpita mvuga nti Imana noneho Sara abonye umwanya rero wo gukora umurimo. ngeze mbonga Karimana bikoze wese abona Karimana ibikoze kugira ngo bitakubangamira. umunsi wa w'imisamu nkahera bangarukana buri munota yamaze iminsi 5 bamuhamagara buri munota. wabyakiriye te rero? ngombe pekunana yashakira inzu yumvise ko Imana yishakiye inzu. kera wajyaga wumva uzagira abantu bagukunda bingana gutyo ushaka kuguhamagara buri kanya buri kanya? ngewe ngayo nzuzi ariko telefone nkayitunze n'umwana ntabwo yari abizi ariko telefone ye yayitunze akiri umwana. nose icyo gihe ubwo abantu bajyaga baguhamagara? ariko abantu bari mu rungano rumwe nibo bonyine baguhamagaraga. none uyu munsi abakozi b'Imana batandukanye baraguhamagara mu kagara. baramuhamagara bose. wumva nibuze mu by'Imana ajya kukubwira utangiye kugira ibyiringiro by'ejo hazaza ko n'ibisigaye zabikora? hari ikintu kimwe Imana ikora ugahita uvuga uti uyu ni umusingi koko? nitangirira wumva ritangirira. ubu se iyo abantu baguhamagaye kumva umuntu aguhamagara ko ati Sara nakubonye ndaha naha wumva umeze gute? nk'umuntu ari guca hanze nkangaye cyane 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 nk'umuntu uri mu gihugu cyo hanze yumva bimutangaje cyane. n'ubu harimo abakangaheha amafoto yabo n'ubu harimo abatangiye kumwohereza amafoto yabo. ese ko ahantu kure waba waragiye ni hehe? kure igihugu cy'Urwanda ariko cy'Urwanda ntabwo mu Rwanda uraharenga? ntabwo ararenga mu Rwanda. kure mu Rwanda wageze ni hehe uvuye hano iwanyu mutoya? hano hasi nagiye nkamuntu nk'amuka nkaha igishenga ariko utaragera ku mazi. ahantu kure yagiye ni Kamonyi no ku Gisenyi ariko utaragera ku mazi. hari n'izindi ntara atibuka amazina yazo. utibuka amazina yazo. reka tugaruke ku bijyanye n'umurimo w'Imana. iyo ukurikije uko mwasengaga mu myaka itambutse kuko ndabizi neza njye nawe tuvugana turabizi ko turi bakuru. kera nabonaga uri akana nabonaga ufite nk'imyaka nka 15 17 hafi aho ariko uri mukuru. ninkubwira mukuru niyo nakubwira ngo mbere y'imyaka 10 ukurikije imisengere y'uyu munsi n'imisengere mbere y'imyaka 10 ubona harahindutseho iki? oya mbere ya corona
mu nkengero z'umujyi. atangiye gusenga asengeye mu nkengero z'umujyi. Ubwo mu nkengero z'umujyi nahagana he? ariko hafi aho Bugesera. Nyarugenge hafi ya Bugesera. Ni nko mu cyaro. Ni nko mu cyaro kandi abantu bo mu cyaro bafite umwihariko wo gusenga. Umeze gute? Umeze gute kuko bijya bivuga ko hari umuntu wigeze wansitaramira ngo abahanuzi bo mu cyaro bagira amavuta menshi kuruta yo mu mujyi. Yego. Nawe niko ubibona? ahantu hose aho yahindukagaho. Guhera 2018 yatangiye gusengera ahantu hose bigenda bihinduka gahoro. Bitangira biza. Ubona ko n'iterambere riri mu bintu bituma abantu badasenga cyane nkuko bikwiriye. Ntuhango rero ubanza uri gahuru nawe nk'abandi bose. Wakunze gusengera mu bihuru? Oya. Kubera iki mu mujyi kandi mbona umuntu yariye yahaza afite amatara urumva atagasenze neza? Mu mujyi baba bafite akazi keza koko, ariko ntabwo bagira umwanya wo kwegera Imana cyane. Uno kuvuga ngo mu mujyi rero abantu bari busy. Mu mujyi abantu bari busy. Ubona hakorwa iki kugira ngo abantu bo mu mujyi abantu Imana agiriye neza? Hari uwo maze iminsi mbona akantu ke gasirikira kavuga ngo abantu bari mu mujyi ntibashima Imana ko utuye muri Kigali wakabona bitangira ituro ry'ishimwe. Ariko hari n'abandi bantu bagiye bari ahantu hameze neza. Niyihe mpamvu ituma abantu ko batera imbere mu buryo bw'umubiri ariko mu buryo bw'umwuka bakarushaho kugwa? Ese ntabwo umuntu ashobora gukira akanakizwa? Buri ikintu cyose ni ukugishakira umwanya. Abahinzi umuhinzi azinduka ajya kwihingira agataha saa sita akaruhuka saa cyenda akajya gusenga. umukozi wa leta ni ukubyuka saa moya akajya mu kazi akaruhuka saa sita akagaruka saa saba mu kazi agataha saa 11. Wenda ni umubyeyi akagera mu bana kakanya ko kwegera Imana arakabuze bugacya kongera. Uwo muntu yakora iki? Uwo muntu yakora iki? Mu gihe ari mu kazi agomba kwiga mu isaha yo kuruhuka akegera Imana agasenga. Insengero zo mu mujyi ziba ziri hafi y'akazi, ushobora gusohoka ukajya mu rusengero ugasenga. Iminota 30 ugasubira mu kazi. Ubwo ukaba
ubonye n'akanya ko kwegera Imana cyane ko Imana itadusaba kuza kuharambya idusaba kwibutsa ko gusa tukiyihari kwibutsa ko tugihari. Abantu benshi hari ijambo ry'Imana n'umwanditsi w'imigani witwa Aguri yabivuze, ndetse n'Imana ibibwira Abisirayeli bajye mu butayu, yarababwiye ngo nimugera mu gihugu mbajyanyemo mukarya mugahaga ntimuzibagirwe. Aguri we asenga yaravuze ngo Mana undinde ubukene bwatuma niba nkatukije izina ryawe, kandi n'ubukire bwatuma ndengwa hanyuma nkagayisha cyangwa nkakwibagirwa. Ni iki kintu umuntu ashobora gukora cyatuma namara kurya agahaga atari burengwe? nuko ubundi ikingaka mu masengesho ucumbiza amasengesho. Ikintu ukuye mu masengesho ukirindisa isengesho. None akazi wasenze ukagahita usanga ukagumamo. Nimba ubonye akazi wasenze komeza usenge ukagumemo, nurangara urakavaho. Nutanakavaho urabura ubugingo. Nutanakavaho urabura ubugingo cyangwa ukorere mu gihombo. Ubwo bivuze ngo niba nsenze n'Imana ngo impe umugore nimurindisha amasengesho, nintabikora gutyo ubwo agapapo bazakandya. ariko nkahanga nkakongana ndetse nkatambira muri kugeraho. Wenda ntibamutwara ariko mwahora mu mahane mu ntonganya, nta kintu na kimwe mushaka kuyigeraho, mugire iterambere mujyaho mugahora nyine muri mwizenguruka, cyangwa n'abantu bakajya kuvuga ngo waribeshye. Harya sa inkuru y'umukobwa wo mu Gisabo urayizi? Yiba mu gitabo twe twiga narakize muri primaire icyo gitabo, inkuru y'umukobwa wo mu Gisabo. Reka nkuganirizeho rero. Uwo mukobwa wo mu Gisabo yakarabaga amata. Igisabo urakizi? Igisabo mu mujyi bakimanika hejuru, ariko burya cyari igikoresho cyo mu muco nyarwanda bacundiragamo amata. Gucunda amata ntabwo nzi ijambo rindi nakoresha kugira ngo byumvikane, kuko ndikoresheje inteko y'umuco n'ururimi bashobora kumfunga, ariko ni uburyo bwo gutunganya amata kugira ngo amata yari inshyushyu azahinduke ikivuguto. Hanyuma yari ikivuguto bakayavanamo amavuta bakayashyira hariya, aribyo bita amavuta y'inka bayita ngo ikira, ndabyibagiwe. Hanyuma ibyo gucunda rero kuza kuvanamo ya mavuta, bakagira amata ukwayo bakagira n'amavuta ukwayo. Ara twita amavuta y'inka n'ikimuri, n'ikimuri. Ayo mata yo bayita amacunda, noneho amavuta bakayita ikimuri. Uko kuntu nicyo Igisabo nicyo cyakoraga. Hanyuma ngo uwo mukobwa abaga mu Gisabo cyaraziraga ko yakaraba amazi, kubera ko n'ubusanzwe nyine urumva Igisabo ni igikoresho cyagenewe amata. N'ikigiranyo gikomeye numvishe kinjemo muri kino kiganiro turi kwiga. Nkunda kubwira abantu ngo umuntu wagize amahirwe yo kwiga akazarimbuka, Imana ishaka zamukubita n'izindi nkoni z'inyongera. Ni gute ibintu wize bitakugirira umumaro? Iyo nkuru y'umukobwa mu Gisabo kubera ikije nuko uwo mukobwa umunsi bamuteraga amazi, hari nyine abashoma ngo bagize urugomba bamumenaho amazi, itagenda kubera ko nyine ubuzima bwe no gukaraba amata. We yiyuhagiraga amata, kizira kikaziririzwa ngo kandi ngo ari umukobwa mwiza cyane. Ubona abantu agatayirukira mu Gisabo, abantu bize muri iyo myaka barabizi iyo nkuru. N'umuntu wese wumvisha ibintu atabizi uzajye kuri internet uzayishakamo umukobwa wo mu Gisabo. Ibi bintu bise bituma mvuga ngo koko niba wamaze igihe uri gusenga uvuga Mana uzampa umugore mwiza, Mana uzampa umwana mwiza, Mana uzampa umugabo mwiza, Mana uzampa akazi, Mana uzampa inzu, nutabirindisha amasengesho bizagenda. Umukobwa wo mu Gisabo akaraba amata. Sikuza ubwenge. Ni ikintu gikomeye, ni ikintu gitangaje. Hanyuma wenda tudatinze reka nzi kukubaza akabazo. Abarokore
cyane cyane abanyamasengesho kubera kumenyera ubuzima bwabo bwo kwegera Imana cyane bamera nk'abantu baba mu byumba nyine ni nk'abari. Urabona umwari wa kera yari umuntu yari umukobwa udapfa kubonana n'abasore inshuro nyinshi anabatinya kuko babamutinyishije ubuzima bwe gusa kwibera mu kirambi. Ariko iyo umukobwa avaga mu kirambi akaza mu bantu yakundaga guhinduka ikirara cyane. Aba bakobwa nabo bakundaga gutenda z'indaro n'ibintu bisa gutyo. Uyu munsi nanone iyo turebye abanyamasengesho bamwe baba mu kirambi imbere y'Imana, iyo tube expose ku ruhimbi simbizana muri gukoresha ariko ndabizi ko abadukurikiye bashaka kuryumva expose, gufata umuntu ukamumera nk'umumuritsi bakava mu kirambi bakaza muri salo cyangwa bakajya ku irembo. Ubwo nimvuga mu kirambi bavuye mu byumba by'amasengesho basengeraga aho ngaho bari bugufi bw'Imana abanyamabanga y'Imana, tukabazana ku ruhimbi bakabwiriza. Abenshi baragwa ariko iyo bageze kuri YouTube by'ibindi bintu. Icyo kintu nawe warakibonye? Icyo kintu warakibonye ko abanyamasengesho benshi iyo bageze mu itangazamakuru cyangwa se batangiye kujya babwiriza mu nsengero abenshi bagwa? Mwahinguka ukaza umva ko ikintu akayihanga ko ubwongera kumwe kamurenzeho. hari umuntu ugera mu kintu agahita yumva ko undi bari kumwe amurenzeho akaheza hejuru nyine ukabona yarahindutse agahita yishyira hejuru ukabona yarahindutse ntakuvugishe bakunda kuvuga ngo ntabwo nkiri mugenzi wawe. Witeguye gute kurwana intambara imeze gutyo? Witeguye gute kurwana intambara imeze gutyo? Ndabikubwira gutya kera nkiri muto Imana yageze yambwira ngo buri kintu cyose mwisi mubaho mushegera kigira intambara zacyo. Iyo abantu bakwanga bikubera intambara, ariko n'abantu benshi bagukunze bikubera intambara. Reka ngo uhanyagangerere gatoya. Icyo kintu nari ni mutoya pe nigaga muri primaire icyo gihe nibwo Imana yambwiye gutyo. Irambira ngo uravuga ngo abantu ntibagukunda. Abona naragakara rero utaza kubona gutyo ntangiye kwisiga utuvuta, mfite umugore ujya buri munsi kansiga utuvuta. Ntangiye kujya nsokoza kurona narabaye keza. Ntangiye no kubyibuka. Icyo gihe nawe agangana nka gutyo. Nyine nkabona n'abantu nibankunda. Kandi nabaga nsa nk'akamayobo icyo gihe. Nirwa nikinira umupira ari byo bintu mbamo. Noneho abantu baza kunkunda benshi kandi babakiri. Bakajya baza kunsaba mama akambwira ati waduhaye Pamphile akazi wacu. Noneho wera nkagira ngo wenda ni ikintu kidasanzwe ngiye kubakorera ngo ninirirweho gusa nyine n'abana. Nkunzwe n'ababyeyi ariko no kugira ngo nyine nge nkabone barimo barambyaza umusaruro kugira ngo abana babo bishime barye. Urabona umwana w'umukenereri yageze mu bana babakire abatera peti cyane ko baba yifite nyine uri tugakina abana bakishima. Biza kungerageza kuko ndava muri urugo narura rwaje kunsaba mbona ko kuba navuga ngo abantu ntibankunda ni ikibazo, ariko no ko bankunze cyane nabwo ni ikindi kibazo. Nkavuga ngo Sara ugiye gukundwa n'abantu benshi bizaba gusohora ku isezerano ry'Imana. Warubayeho mu buzima usenga Sara wisengera, ugiye guheka umutwaro w'abantu benshi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri bagiye gufata umwanya munini cyane kuri wowe. Bizagenda gute? Wumva uzabigenza gute? Uzabona umwanya wo gusenga? nza akenga gusenga kandi habanga kwisengera. Ubundi akenshi gusenga ko ntabwo akunda kwisengera. Ngasengera abantu. N'ubundi yasengeraga abantu. Abuzi n'abutazi. N'abandi nawe bakamusengera. Nuko nguko. Ntabwo bizamugwa ko n'undi yabikoraga. Ubijyanye n'umwanya wawe wo gusenga, ubona utazahinduka ugahinduka umuvuga w'ubutumwa cyane kugira ngo ugumye uri umunyamasengesho? Ntabwo byahinduka. Wumva waramaramaje burundu? None nagira ngo nkubaze, nk'iyo sinzi niba ujya ubibona ariko njyewe ndabibona, tujya tubona abantu bari abanyamasengesho
ubona bakunda kuba imbere y'Imana cyane ariko bamara kubona agatuti babwiriza abenshi birangira baguye nubwo batemera ko baguye ariko ikikuba ko baguye nuko ubona ubuzima bwabo buhindutse atinyuka ibyo yatinyaga akazirura ibyari bizira kuri we ndetse no mu maso y'Imana ukabona bitinyutse ndetse abenshi n'imisengere yabo irahinduka niba atangiye kujya abwiriza kuri radio cyangwa kuri televiziyo agatangira kuba atari ko pasteur uravuga iki we kutarana nahagarara kuri radio nimwe mubwiriza abanyarwanda bakumve ngewe ndabwiriza mu mahanga hose bakanyumva ibintu bisa gutyo ese ujye ubibona niba ubibona ubitekereza ku iki ngakwiye ngane ariko kan ngagiye nganga nukorera umva ngofila ngomko ngora ngomko haba kuhunu ngangabisa kuhunu ngangara khanke ahubwo nda ahera ngara ishaka ngakabe ajya bibona ko bibaho ariko we abwira Imana ko namara kugera muri icyo muri urwo rwego ataza atagomba kwishyira hejuru wa muntu batari mu rwego rumwe agomba kugira ishyaka yego wa wundi mwasenganye hirya ngishaka nkamugira akabikora agahanga kubikora akazamuka akagira ishyaka nawe akabikora agaharanira kubikora nawe akazamuka mvuraho ngo ejo bundi abonga ngo upanga ishuri nk'ejo bundi avuye hano hari umwana uba muri gurupe wo muri gurupe mwasenganaga muri gurupe ngira uko akunda kumbwira ngayoka nkanga muhaye akanga kuko akunda kumubwira amayereko Imana yamuhaye akanga ko kumutuma ku bantu benshi akamubwira ko Imana iri kumutuma ku bantu benshi ngamubwira ngagufaka ikinuka igakoriho bimpa ngakubivuga aramubwira ngo nawe utinyuke ujye kuri Zaburi nshya ujye kubivuga ngavuga ngaye ngatinyutse mvuye nanjye natinyutse aramubwira ngo nawe yatinyutse avuye bivuze ngo mbere wari watinye kuza hano mbere yo kuzana wari watinye kuza natekerezaga ahantu nkahabona yatekerezaga ahantu yaca akabona ntiyahabona gute gute wumva gutahabona usanzwe uza gusengera hano ku rusengero kuko narakubonye mu Gatenga kandi utuye hano hirya ntabwo utuye kure cyane ya hano harya buriya mwe mutuye mu murenge wa Gikondo inapo wa Kicukiro umurenge wa Kicukiro natwe turi mu murenge wa Gatenga n'imirenge gusa yo muri Kigali imirenge yo mu Kigali bimeze nk'utudogodo two mu cyaro yego usanga nk'umuntu umva akabipagutsa ndetse buriya rero ushobora kuganira n'umuntu agahita aguca intege akakubwira umuntu ese kanga kanga hari kuri ngiye gakena ukamubwira ngo ese ko njya mbona abantu bajya gutanga message kuri YouTube ngeyo byakemera ngo ahangira ngo ngaragira ngashika umuntu ngagera umusunika umusunika umwana muganga ngo buriya abantu bajye baba bafite abantu bagenda babasunika mbese udafite kunaga mu kidendezi wapi gusunika ariko ngaka amafaranga gusunika ese wumva ko ari amafaranga kangange nk'abantu ahita yumva we ntayo yabona ariko ngakubivuga gurupe imwe aza kubivugira muri gurupe imwe habonekamo umuntu uziranye habonekamo umuntu uziranye namwe ahanganga igagura ngayo guhashya aramubwira ngo ibyo byihorere ndabigufasha
bigiye gukunda ahita yumva ko bigiye gukunda ngashidikanya ariko nanone agashidikanya akase oyazuba aravuga ngo si ubu bizemera nkavuga ko afite ubumuga ntawe bizemera navuga ko afite ubumuga ntabwo bizemera hanyuma uwo muntu yaciye kukubwira ko byemeye gute yakubwiye ko se nyine iyo gisunika amafaranga yayitanze ikintu yakoze yanditse ko yashaka akamusubiza w'ikintu yakoze yanditse kuri WhatsApp utamusubiriza utamusubiza ahita nyarufunga ararengera ahita amutelefona arabimubwira uwumvishe umeze gute rero umunsi abikubwira ndetse nganishimye yahise yumva yishimye ndishimye cyane yumva arishimye cyane ariko nkajya nk'umuntu akangana ngo ngazibuka umuntu yahita yabibwira umuntu yambwira ngo nagerayo ntazabyibuka kubera iki kubera ubwoba ubonye twinjiye hariya mu cyumba cya studio wumvishe umeze gute bacanye ibitara byinshi buriya hariho ubona ikintu kubayeho ukabona uri kurota buriya hari igihe ubona nk'ikintu kikubayeho ukagira ngo uri kurota buriya twicaye hariya muri studio wumvaga umeze nk'uri kurota yego noneho watunguwe no kubona twishimye tutatekereje ko unafite ubumuga byamunejeje ni byinshi abantu batekereza ariko icyo dukwiriye kumenya ni kimwe mu bintu by'Imana Imana nta formule igira nacyo gituma nta muntu yimenyera nta formule igira ninde ushobora gutekereza ukuntu Imana yabwira ibikona donc bino byiyone abyiyone bikunda imikati ku rundi rwego bigakunda n'inyama Imana ikabibwira ngo wakona we niba baga yagiye cyahaza ariko sindakibona cyanahaza wanza bitajya binahaga naho byahaze kandi ibindi byene wacyo cyabishyira Imana ikagiha umukati kuko bibiri ivuga imitsima ariko imitsima yakiragiye ntago bwari bwo mu Rwanda bw'uyu munsi yabaga ari buryo bikoze nk'imikati cyangwa zino biscuit ikayibwira ngo ikabwira igikona ngo fata ino biscuit cyangwa fata no mukati ushyire riya nino nyama kandi urumva ntago yishyiraga inyama idatetse byanze byemiranye Imana yashyiraga Eliya yakwiye kuba ari inyama nyine iribwa Eliya hari nta safuriya yari afite ngo ari butekemo muhango byazaga bihiye igikona kitarabiriye kikumvira Imana muri ubwo buryo niki kituma umuntu adashaka kumva ko umuntu ufite ubumuga yakorera Imana abantu tureba inyuma Imana ikareba imbere hose ariko Imana ireba hose tazajya yitwara ngo irareba imbere gusa ni Imana mbese itareba igihagararo donc ubu Imana irabizi ko ufite buno bumuga ariko abizi ko umuntu wawe imbere nta bumuga afite aho ikaba yara cya Pamphile n'uruda rutangiye kuza tubura kira cyatangiye kumugara Dako nkanjye duhura bwa mbere twari turi ahantu haramurukiri muri jaride ngiye nyine bakunda gusengera mukwaya nahageze nyine mbasanga monsa ari gusenga ariko arimo guhanura abantu barasaze barwaye mu mutwe none yanavuga nkumva ngiye nibiye kuvuga simbyumva bateze amatwi nkajya mvuga bakore koko twarasaze bateze amatwi barimo barumva ibyo avuga nyuma rero Imana iza kuduhuza gutyo tuzagura abantu twagiye gusenga yavuga nyine simbyumve ko kwakuyenda tumenyana ngenda mwakira namva n'ibyo avuga cyane nza gusanga Imana ako haraho nageze mbaza Imana bango kubera iki wamuje no umuntu wagira ngo nigishe iki Imana ikora mu buryo bwayo utamenya ikoresha ushaka kuko nitwanga no kwikweza akoresha n'ibiti kubona Sahara amaboko yadatuje bameze nk'uri kurwana nayo yongera agaruka ariko agashishikara akavuga ndakorera Imana ntagire complexe n'imwe ariko uyu munsi dufite abantu ngo wenda bafite nk'ibitenge nka bitatu bafite udukositimu nka tubiri n'inkweto nk'ebyiri batatinyuka kujya kubwiriza bati bambona ko mpora mu mwenda umwe
abantu icyo gituma mbwira abantu niyo niyigisha nababwira nti ntago mu ijuru nta rubanza ruhaba ntarwo uyu munsi nibwo urubanza ruri gutegurwa icyo gihe hazabaho gusomerwa kubwe ko wabonye Sara wamwigiyeho iki Sara ni muzima mu mutwe bivuze ngo niba ari muzima mu mutwe n'ingingo ze zose ni nzima abarokore babyigiraho iki nagira ngo nguha akanya njyewe ncecetse utubwire ikintu Imana ashyize ku mutima wawe ariko by'umwihariko ubanza umbwire isomo ubona ibi bihe bya covid buri murokore akaba yabyigiraho umve iyo covid umuntu nanga iyi covid yageze ku mukristo wese muri rusange ntabwo ari runaka ni amatorero yose ntabwo ari ukuvuga ngo ni ADPR ni kwa Gitwaza ni Gatolika ni amatorero yose wasanga by'ukuri yaragaragaye wasengaga by'ukuri yaragaragaye guhera mu kwa kane kakangiye kumva nga pasiteri ngo baguye yatangiye kumva ngo pasiteri baguye ngo nkakira umwa kanyanga kareka ngo mu pakoni hari undi mupasiteri wari gucuruza akanyanga akajya abeshya ngo ni umutobe umusakura umuti yacuruza akanyanga akajya abeshya ngo ni umuti wa korona kandi ari kanyanga acuruza kandi ari kanyanga acuruza ibigaragara n'undi yakundaga kubikora yihishe ariko korona yaje kumushyira ku mugaragaro korona yaje kumushyira ku mugaragaro kari kamufunga akakumbuka umusumba w'akarere ko mwarayika ubwo bahise bamufata baramufunga bamushyira ku rubuga yari umushumba w'akarere ko mu ntara mvunga mwamwumvishije nkawe urumva nawe mwaramwumvishije birumvikana ko si umukristo w'umwana si umuntu ugikizwa ni umuntu mukuru umuntu mukuru niba umuntu mukuru yarakoze ibyo umwana we yakoze ibirenzeho ariko bose harimo abayitwara neza harimo abari kwitwara neza n'abitwara nabi ubwo tuvuge ko nubwo rwose nge sinemera ko Imana yari yazanye covid kubera ko mu buryo bwa siyanse tuzi impamvu covid ibaho ntabwo Imana igeze irema virusi mu bintu Imana yaremye virusi ntizirimo virusi zaremwe n'abantu ahubwo Imana yise ifata virusi ya corona yikoresha nk'intara cyangwa inkoko kugira ngo ishungure neza itandukanye ibishyimbo bizima n'injonjora ibizima bigiye kugaragara neza mbye n'injonjora zigaragara ibizima bigiye kugaragara n'injonjora zigaragara ni ukuyungurura cyangwa gushungura byose hari ijambo rivuga ngo mureke amasaka akurane n'urukungu nyir'urukungu azigira gute azirobanurira ubu Imana irimo irashungura abantu babyanga babyemera uzi ko hari akakorasi kajya kavuga ngo ishungura riraje buri wese ashungurwe ibyari mu mabanga bishyirwe ku karubanda urayizi sawa wajya gumbira ngo araririmba tugiye kuririmba guhimba abantu ba kera bakundaga guhimba
Impanga kera gusohora ubu ibintu bahimbye kera biri gusohora ubu hagaragaza kubihawe kandi bo bahimbaga batazi ko bizaba. Imana ikababwira iti hari ibintu ishungura rizaza ibintu biba ariko ntibabyumve ntibamenye n'igihe bizabera. iyo ko maso hagabira ukuza iyo baza kuba maso ntabwo biba biri kuza, agaye kuza ntabwo byari kuza. akunga ugabaha mu ndirimbo Iyo twumva ubuhanuzi buri mu ndirimbo kari kuririmba hari byinshi twari kwirinda, mwagerageza no kubiha mu gihugu cyacu ibigerageza biri kuza mu gihugu cyacu ntibizi no ku isi yose. no ku isi yose. Hanyuma nagira ngo noneho utuganirize kuko Imana ishyize ku mutima wawe, hanyuma unadusengere. Kandi si ngombwa kujya muri Bibiliya, ahubwo mu byo umaze kubona uri umuntu mukuru. Ndabizi n'utazi ko Sara ari mukuru abimenye, Sara ni umuntu mukuru. Sara ni umuntu mukuru kuko Imana ashimye kwihamagara Sara muri ubu buryo. Nicyo kintu cya mbere kibaho kimbabaza Sara. Ntabwo abantu dukunda kuririmba ibintu tutumva, tukavuga ngo mvugutira kandi uncure inkamba zimvemo n'ibindi byinshi, akakomeza akaririmba akavuga ngo mbese ndashaka uncure Mana. Kandi ni nabyo Yeremiya Imana amubwiye mwohereze ku mubumbyi ko Imana yakubumbika kugira umuntu akabwira Imana ngo ndifuza ko ungira umbumba uko ushaka, ariko Imana ibumbye yemuko harya witwa ndiko kanatagikana nagageze kwibwira abantu ntabwo ari umukobwa yamaye ashatse ukiri mutoya di ngenda kuza ndashaje. witwa nde? Nitwa Mujawihera Marie Rose. Imana ikubwiye ko igiye kukubumba nka Sara, wabyakira ute? Urumva kubyakira biragoye, ariko nyine wabyakira kuko Imana niko iba yabiteguye, kuko nta yandi mahitamo. Igwitishijemo ntiwabyemera. Naho urabimva ntiwabyemera. Hanyuma kimwe mu bibazo bibaho bigoye ni ukuntu twirirwa turirimba ngo Imana iducure, Imana itureme bundi bushya, ariko tukifuza kuremwa mu buryo bwacu atari ubwo Imana ishaka kuturemamo. Ndetse gato uyu munsi ni kimwe mu bintu bigoye abakristo no kwemera gukora iby'Imana ishaka cyangwa kwemera kubamo ho nk'uko Imana ishaka ko babaho. Imana ikakuremamo ikintu ishaka kukurema cyo, ahubwo twe twifuza kumera nk'uko dushaka kumera. Kenshi binahuye nuko nyine twebwe tubirarikiye, ari nabyo bitumye abantu benshi duhusha umugambi w'Imana. Ari nabyo Sara ari kuvuga uti iyo tujya kumva ubuhanuzi bwahoze buhanurwa kera hari ibintu bitari kutubaho. Wumva uyu munsi abantu twakora iki kugira ngo tubeho mu buzima cyangwa dukore iby'Imana ishaka ko dukora muri kino gihe, ndetse tuzabona ubugingo buhoraho? Urakoze. Ikintu numva muri iyi minsi ikintu tugomba kujyana ni ukwizera. Cyambe tukiyakira iby'Imana ishaka uko tubacyo mu buzima. Usanga umuntu wese nyine aba yumva afite intera yahagararamo, ariko Imana siko ibi bibona, ibifite urugero Imana mbese yamugeneye agomba kubaho. Nk'urugero nkanjye njya nkunda kubwira nk'abantu ngo Imana yamfashe ku ngufu yanshyire mu byayo. Iyo atari Imana njyewe uko numva nshaka ko siko mba ndiho, kuko akenshi Imana bajya mu murimo wanjye, bajya kuririmba, mwumva ni ibintu bingoye kandi bikomeye, umva sinabikora. Ariko Imana nta kintu ijya ikora idafite inyungu ku muntu, aho kugira ngo iguhombe yaguhombye. Twakire tumenye uko Imana nka Sara hari impamvu yamugizeho ikimuha umwuka wayo, imwemera kumukoresha. Ngiye yambereye icyigisho cyane, numva uko byagenda kose ko Imana mbese uko ishaka ariko ikora. Wowe ubitekerezaho iki?
wowe utekerezaho iki ku bigendanye n'imikorere y'Imana itandukanye n'imyifurize yacu? ubundi Imana zo kwifuza kose ntabwo kayisenga. buri cyo usaba Imana cyose kiguhaye no kwisenga twabyihorera. ugira icyo usaba Imana cyose kiguha no kwisenga twabyihorera. Kubera iki? Kako mwigaga hawo kabatoya kabanga gusenga. harimo nk'abantu haba akantu gato ukabona bahise bareka gusenga. umuhaye byose mukabyifuza nkagaruka. watekera se imuhaye byose nk'uko abyifuza yazagaruka. Ni ikintu gikomeye, ariko dukwiye kumenya Imana by'ukuri, kuko Daniel yaravuze ngo bizatuma abantu babasha guhagarara badatsinzwe nuko bazaba bazi Imana yabo n'ibyo zatera gukora iby'ubutware. Urakoze, turagushimiye. Nagira ngo mbere ko dusoza wibutsa abantu nimero utange nimero yawe ya telefone hanyuma unadusengera. ariko kange haje kanga hari akandi ka message kamwe yashaka gutanga. Yego, ni karibu. oya nahise tumuonda manga ngira ko ngira hashize nk'iminsi 10 Imana imubwiye ngo abwire abayobozi b'ibigo by'amashuri bose isi yose ngo umwanya ukomeye, ngo bafate umwanya ukomeye, ngo basenge iminsi 4. umunsi wa mbere ngo kwihana, kwihana. abayobozi undi munsi basengera abo bayobora. indi minsi 2 bazasengera abo bayobora, indi minsi 2 basengera abanyeshuri bose. Ni ubutumwa isi yose bureba abaminisitiri bayoboye minisiteri z'amashuri zose ku isi, abadiregiteri, umuntu wese ukora mu bintu by'uburezi wese asenge iminsi 4. umunsi wa mbere n'uwo kwihana, umunsi wa kabiri no gusengera abo bayobora, umunsi wa gatatu n'uwa 4 yo gusengera abanyeshuri ku isi hose. Nibwira ko minisitiri yabyumvishe kandi buriya kandi na buri directeur wese abari mu mitsanyi bose ndaza kubasharinga iki kiganiro ibintu babyumve. Imana igeze kubwira impamvu yabyo? ariko mbamumba ngenga gashiya. Imana yamubwiye impamvu yabyo, ariko kwaho kundi ko nyine yumva agenda gake. Gashiya hariya wese ndasubira hariya ngenga gashiya nyine agenda gake. hari ibintu biri kuba ku banyeshuri mu maso y'umubiri ntabwo wapfa kubibona, ariko ku maso y'umwuka niho ubibona neza, no ku mubiri birimo kugaragara. haheruka gusenyuka amashuri, hari ahantu haheruka gusenyuka amashuri. amashuri yasenyuka ari amashuri yasenyutse. Imana yarabimubwiye. Kubera iki yasenyutse? Kubera iki yasenyutse? ngo Satani ariko guhiga ngo harekanga hamukwiga iterambere hamukwiga iterambere. hari iterambere riva mu kwiga. kakanga irimo kurwanya, Satani arimo kurwanya.
niyo mpamvu abarezi bose aho bava bakagera bakwiriye gusenga. ko Imana yamubwiye. Ya, urakoze noneho wadusengera. Mwana Yesu kakunze kanga oge kanga mpende sose senganga nakanga farawe de ayunga akaya kola ayunga pao ofaho ofafise ohe hanga siawe ohe hanga hekuke uganga kanga kanga keka 나게 kumba 나파가요 나게 가는가 왕가오서 옹가가야 안가게 오콩가 뭐가네 이렇게 간거예요 나가 안뭐 한번 하야 와서 엄두사 그거는 갖고 하가 다는 가가가서 나가 호야 하고 나가 해서 아무 zeru karindwi umunani karindwi gatatu kabiri kane kane icyenda icyenda. Iyo nomero yibaruye kuri mama we Mukandamage Tereza ko mama we yitwa. Ni nayo bakuru batafise. Nise kubera iki wowe ntaranga mugira. ariko ngafunde telefone ke arayifite ariko yatubwiye ko yatunze telefone kera nakariga atarayigira. Utaragira ngo.